ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibagirire neza, Imana ibane namwe mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma njyewe ubari imbere nitwa Safari Gerard, kandi nkaba ndi umukozi w'Imana, nkaba nyoboye ministeri El Shaddai. Iyo ngiyo akaba ari njyewe uyiboreye umuyobozi mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma rero aya masaha nari nifuje kugira ngo nganire namwe ijambo ry'Imana, kuko muri iyi minsi usanga abantu hariho kwiheba. Iyo umaze kwiheba rero usanga abantu benshi barasenga, ugasanga umuntu ariho arasenga, ariko ugasanga akenshi cyane Satani yamaze kwinjiza umwuka wo kwiheba mu bantu bamaze kumenya Imana. Ugasanga Satani yamaze kugera gute, yamaze kwinjira mu bantu kwiheba, ugasanga umuntu ariheba, ugasanga umuntu yataye icyerekezo, cyangwa se umuntu asa naho yashatse kugira ngo yirwanirire ku buzima bwiwe. Ntabwo ugomba kwirwanirira, ugomba kureka Imana ikakurwanirira, Imana ikabana nawe mu buryo bwose bushoboka. Mwene data, Imana irakuzi, ntabwo Imana ishobora kukureka, ntabwo Imana ishobora kukureka, ntabwo Imana ishobora kubura kukwitaho, kuko mu bo Imana yahamagaye nawe urimo, mu bo Imana ishaka nawe urimo. Mwene data rero, icyo nakwifuriza ni kimwe, ni ukuvuga ngo icyo nakwifuriza ni kimwe, ni uko wakwegera Imana, ukegera Imana mu buryo bushoboka, ukegera Imana mu buryo bwiza, ukegera Imana mu buryo ni ukuvuga ngo Imana ikabana nawe, Imana ikinjira mu misokoro, Imana ikinjira mu buzima bwawe, Imana ikabana nawe mu buryo bushoboka cyane mu izina rya Yesu Kristo. Maze kubona Imana ikora imirimo n'ibitangaza ku bantu bemeye bakayumvira. Iyo utumvira Imana igihe cyose, iyo utumvira Imana, Imana iri muri wowe, Imana igendana nawe. Mwene data, naho waba uri mu ntege nkeya, Imana ntabwo iba yagiye kure. Iyo tusomye cyangwa se iyo turebye Yobu yageze mu mwanya waho umugore amureka, umugore cyangwa se umugore amuta. Usanga umugore yaramutaye, aramureka, aravuga ati tukiyo Mana wipfire. Ariko kubera ko Yobu yari yaramaze kumira Imana muri we, yari yaramaze kumira ijambo ry'Imana muri we yari yaramaze kwiyegurira ubuzima bwiwe, yari yaramaze kubuhereza Imana. Ntabwo ubuzima bwe bwakunda kuvogerwa na Satani cyane. Ni ukuvuga ngo aho yahoraga hose, cyangwa se aho Satani yabaga ari hose, yahuriraga agatoki ku kandi ku bwa Yobu. Kubera iki? Imana yaramwishimiraga, Imana yabanaga nawe, Imana kugeza igihe Imana yavuze ngo mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu ko akiranuka akabasha kunyishimira. Uko nguko rero niko nawe wari ukwiriye kugira ngo Imana ikwirate. Noneho reka maze nkwibariza ikibazo kimwe. Ubu muri quartier bazakuvuga, bavuge kugira amahane, aho mbere akuvuge kugira amahane, uwa kabiri avuge kugira amahane, uwa gatatu avuge kugira amahane. Ese utekereza yuko atari ko bizagenda koko? Yes. Ubwo ni ukuvuga ngo nuko nguko uzaba uyafite nyine. Ikindi kintu nakwibwira ni kimwe, mbese nibavuga ko udakijijwe, ugasanga umuntu wa mbere avuze ngo ntukijijwe, n'abandi bukumva ngo ntukijijwe, hatambuka kuvuga ngo ntukijijwe. Ni ukuvuga ngo ubwo buhamya urimo kubaka nta buhamya ufite hano ku isi. Icyo ukwiriye gukora ni ukubaka ubuhamya bwawe hano ku isi, ukubaka ubuhamya bwawe. Wamara kubaka ubuhamya bwawe, hanyuma n'Imana ikazagera gute? Imana ikazaguhamiriza, Imana ikazabana nawe, Imana ikazagendana nawe uko bwije n'uko bukeye. Imana ikagendana nawe, waba ugenda mu nzira, waba ubana n'Imana, Imana ikagendana nawe mu byo uvuga, Imana ikagendana nawe mu kwizera, Imana ikagendana nawe mu guhamya Imana, Imana ikagendana nawe. Usanga tugomba guhamya Imana ahagaragara n'ahatagaragara. Usanga rero abantu bamwe badashaka kugira ngo bahamye Imana. Hari aho usanga umuntu ngo ni umurokore, yagera ahantu hatarihe, cyangwa se yagera ahantu ugasanga agakiza agashize ku ruhande. Ntashatse kugaragaza ko ari umurokore, ahubwo ugasanga agakiza agashize ku ruhande. Ntakeneye kugira ngo yumve, ntakeneye kugira ngo Imana ibane nawe, ntakeneye kugira ngo abashe kwakira ukuboko kw'Imana, ntakeneye kugira ngo agire ubuhamya bwiza ku buzima bwiwe. Uko nguko rero usanga ariho ahantu hanini cyane Satani abashaka kugira ngo afatire abantu, niho Satani abashaka kugira ngo abashe kuburizamo abantu. Muri iyi minsi Satani afite amayeri menshi cyane yo kuyobya abantu. Ugasanga Satani arimo arakongorera ngo wambaye gutya nibwo byagenda neza, ugasanga Satani arimo arakongorera ngo ugize gutya nibwo byagenda neza, ugasanga Satani arimo arakongorera ngo fiance nintaryamana nawe ntabwo tuzaba tukibanye, aranyanga aragira gute. Ese reka manze nkubwire, ubu uzi ko mushobora kuryamana n'ubundi akakwanga, ubu uzi ko mushobora kuryamana n'ubundi ubwo bukwe wumvaga ko yakubwiye ugasanga birarangiye.
abantu benshi bafite ibigeragezo by'abagabo muri iyi minsi. Impamvu abantu bafite ibigeragezo ni ukubera iki? Umusore muri iyi minsi satani yinjiye mu kintu cyitwa igitsina gabo, araza akakubwira uti tuzabana, tuzasezerana, tuzajya mu rukiko, ugasanga noneho muri uko nguko ko kuvuga ngo muzabana, hano ugasanga wowe uramwiyeguriye, ufashe ubuzima bwawe bwose urabubwiyeguriye. Mwene data, hari ukuntu ubuzima bwawe udashobora kubwegurira satani, hari ukuntu ubuzima bwawe udashobora kubwegurira abadayimoni, hari ukuntu ubuzima bwawe udashobora kubwegurira abantu batakebwe, batamenye Imana. Ugasanga uri umurokore wamenye Imana, ariko ugasanga uri muri ba bantu bavuga ngo nintaryamana n'uriya ngo ntabwo ubukwe buzatanga, ngo nintaryamana nawe ngo ntabwo bizagenda, ntabwo tuzasezerana. Ntabwo ari uko nguko byari bikwiriye kugenda, ahubwo imbaraga z'Imana wari ukwiriye kwemera, imbaraga z'Imana zikakubata, imbaraga z'Imana zikakuyobora, imbaraga z'Imana zikabana nawe mu izina rya Yesu Kristo. Mu bushize ngewe nari ndimo nasenganye n'umukobwa umwe gutya, turasengana, ariko ugasanga yari afite ikigeragezo cyo kugira gute, yari afite ikigeragezo cyo kuba ageragezwa n'umusore. Umusore akavuga uti ngewe nitutaryamana ntabwo tuzagera gute, ntabwo ngewe nkibanye nawe. Ndamubwira nti, akampamagara akambwira ati pasiteri mbigenze nte ko mbona ibi bintu bimbanye, arimo arambwira ati ntakora ibi bintu ntabwo. Ndamubwira nti wowe hamya Imana, Imana nawe izaguhamiriza. Hamya Imana muri icyo kigeragezo uhagazemo, niho tuzamenyera ko uri umurokore. Mu kigeragezo uhagazemo, mu kigeragezo, icyo kigeragezo wicayemo, icyo ngicyo niho tuzabonera koko wamaze kwakira, wamaze kumira Yesu Kristo. Yesu Kristo ari mu buzima bwawe. Icyo kigeragezo wicayemo, icyo kigeragezo uhagazemo, aho ngaho niho Imana izagaragarira. Aho ngaho niho uzagaragarira kukunda Imana koko. Aho ngaho niho uzagaragarira kuri umwana w'Imana koko, muri icyo kigeragezo uhagazemo. Rero usanga abantu benshi bageragezwa, ugasanga bicira inzira, ugasanga ngo nzagenda nkora iki cyaha, ngo hanyuma ngo nzajya gushaka abakozi b'Imana bagere gute, ngo nzajya gushaka abakozi b'Imana ngo hanyuma nihane. Bere data, ibyaha mwamaze kubigira nk'aho ari iki, ibyaha mwamaze kubigira nk'ibiryo bya buri munsi, ibiryo bya buri munsi. Mwene data, garukira aho ngaho. Njyewe mu buryo Imana yampamagaye kugira ngo mbashe gusengera abantu kandi abantu bakizwe. Ikindi kandi mu mpano Imana yampaye, Imana iguhaye impano cyangwa se Imana iguhamagaye iguhereza n'ibikoresho byo gukoresha. Mu bikoresho Imana yampaye, nabonye Imana irimo kumpereza ibikoresho bijyanye no kuba nagusengera ukabasha, ufite uburwayi bugakira, ufite ikibazo runaka Imana ikagisubiza, ko si njyewe ubikora, Imana yampamagaye niyo ibikora. Rero icyo nakwisabira ni kimwe, ni ukugira ngo Imana aka kanya, Imana ibane nawe, umenye agaciro cy'Imana ku buzima bwawe, umenye ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe, Imana ubashe kubungabunga ubuzima bwawe mu bumana, ububungabunge mu bumana. None se ni bangahe bakora ibyaha nk'ibyo ngibyo, ugasanga baragiye deja. Iyo ufite isezerano ry'Imana, ryo kubana n'Imana, ryo kugendana n'Imana, iryo sezerano ry'Imana uraribungabunga. Mu kuribungabunga ni ukwirinda kuba wakwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, wakwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, ugasanga ntabwo bikunze, ugasanga ntabwo ari uko byari bikwiriye kugenda. Mwene data, ndakwinginze rero kugira ngo uyu munsi wa none utiyandurisha ibiryo by'ubwami. Ndakwinginze ngo uyu munsi wa none udakomeza kwitwara uko ubonye. Hinduka. Ushobora kuba wicaranye aho ngaho amasezerano amaze igihe kinini cyane, ariko Imana yarategereje ko ugomba kugira gute, Imana yarategereje ko hari icyo ugomba kwisubira. Ushobora kuba wihejeje ku musozi udashobora kwikuraho, ari Imana yari yaravuze ngo ishobora kuwugukuraho, ariko ugasanga kuwiheza ku musozi nk'uko nguko kubera kudahinduka muri wowe, uracyafite umujinya muri wowe. Mwene data, nimba ugifite umujinya, urambwira ngo koko ayo masezerano azasohora he? Nk'ubu ngubu aka kaya ndimo kuvuga, ndimo ndabona umukobwa umujinya wamuje gushaka, amaze gutandukana n'abasore bagera muri batatu, kubera umujinya no kwivumbura no kugira gute, no kumva ko udashobora kugira gute guhugurwa. Ugasanga umuntu ni muri abana, uriho uramugirira ishyari, urimo uramubaza, uri hehe, uri kumwe n'abagabo, umuntu ni muri abana, ni muragira gute, ariko ugasanga ntabwo ugize gute, ntabwo ubashe kumwerera imbuto uko byari bikwiriye gukwira, ntabwo ubashe kugira gute, ntabwo ubashe kwihangana. Iyo utihanganye rero, bisoza urangije bwa burakari bwawe bugukoresheje ikintu kibi, bisoza urangije bwa burakari bwawe busa naho
uteza imbuto uwo mwakagombye ku bana utamwereye imbuto, ugasanga ntabwo bibaye ibintu byiza, ugasanga bibaye ibintu bikomeye cyane ku buzima bwawe. Mwene data rero ndakwifuriza kugira ngo ubane n'Imana, ndakwifuriza kugira ngo uhagararane n'Imana. Tumaze kubona Imana irimo gukora, hari Imana yagiye ikiza za kanseri, abantu bariho barabona akazi kuri uru rubuga. Hari abantu baherutse kumpamagara bari hanze barambwira bati tumaze imyaka n'imyaka kuko tutabona nta kazi dufite, ariko ndashima Imana ko bamaze kubona akazi. Hari abarwayi bamaze kubohokera cyangwa se bamaze gukirira muri iyi ministeri ya El Shaddai, bamaze bumva ibi byigisho, barangiza bakampamagara bakambwira ati mbese bimeze bite. Mwene data ushobora kudukurikira, hanyuma ijambo rirabohora. Iri ngiri mureba, iri jambo rirabohora. Bibiliya ikintu itubwira, ijambo ry'Imana riratubwira ngo Imana irinda ijambo ryayo kuruta ibindi bintu byose. Imana irinda icyo yavuze, Imana irinda ijambo ryayo, irinda icyo kintu yavuze. Iyo icyo yakuvuzeho irakirinze, icyo yavuganye nawe irakirinze. Ntabwo ishobora kukureka, ntabwo ishobora kukuvaho. Mwene data, aka kanya ufite agahinda aho wicaye, wabuze amafaranga yo kwishura ubukode, vayo dusenge. Umaze igihe kinini cyane no ku musozi wo kubura akazi, vayo dusenge. Umaze igihe kinini cyane ku musozi wo kubura ibyishimo, vayo dusenge, vayo dusenge. Bibiliya iratubwira ngo muri Ezekiyeli ibice 6 cyangwa se ibice 36 umurongo wa 15, Bibiliya iratubwira ngo sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka. Abanyamahanga bagutuka gute? Mu buhe buryo? Warakijijwe. Abanyamahanga bagutuka cyagihe uba wakennye. Abanyamahanga bavuga ngo reka turebe ya Mana yiwe cyagihe, igihe uri mu bibazo, babona byarangiye, babona ugiye gupfa, babona nta bundi butabazi ufite. Aho niho abanyamahanga bahagurukira bakagufataho ijambo, bakavuga ngo mbese uriya muntu ko tuzi ko asenga, uriya muntu ko tuzi mbese kubera ko ari buhorana ibibazo buri munsi. Ariko ndakubwira ngo uyu munsi wa none ibyo bibazo bizarangira, ntabwo bizahoraho. Hari abantu bafite, ugasanga Satani yakubagabyeho ikintu cyitwa icyangiro, aho ukandagiye hose ugasanga ntibikunda, aho ukandagiye hose ntabwo usanga ngo bikunda. Mwene data, ngwino senga Imana, va mu byo urimo, senga Imana. Ushobora kugerageza mu isi bikanga. Njyewe nyiri mu isi naragerageze nshakisha amafaranga, ariko byose bibi by'ubusa. Nshakisha ubutunzi, ibyo byose bibi by'ubusa. Ariko amafaranga akajya agira gute? Amafaranga akajya agashira mu kabari, simenye yaba. Nagiye mu bapfumu njya kuraguza kugira ngo ndebe ko nabona amafaranga. Mu bapfumu ntabwo nigeze mbona y'umunezero, ariko ntabwo nigeze mbona umunezero, ahubwo nagiye mu bapfumu nkura y'inyatsi ikomeye cyane. Njyewe nari mfite imodoka isaza amapine ndayibaga. Kubera iki? Ibaze iyo nyatsi imeze. Nari mfite imodoka yo kugendamo, imodoka nakoreshaga taxi voiture nkiri umusore narashaka, ariko inyatsi iraza yinjira muri yinjiramo aho ngaho, amapine arasaza. Amaze gusaza mbona ndi mafaranga yo gukoresha amapine cyangwa se yo kugura amapine. Imodoka ndayigurisha. Nyigurisha kubera iki? Nyigurisha amafaranga make kubera gusaza kw'amapine. Umva iyo nyatsi, mwene data. Ariko nyimara kuva mu isi, nyimara kwemera, mu isi narashakishije, mburayo igisubizo. Mu isi nabuze igisubizo, mu byaha nkora ibyaha nabuze igisubizo. Ariko maze kwegera Imana, maze kureba Imana, nkura igisubizo. Maze kureba mu ijuru ntumbiriye mu ijuru nkura igisubizo gikomeye cyane, kandi igisubizo cyabaye cyiza ku buzima bwanjye. Nagiye mbona ibisubizo rero aho naviriye mu isi, aho narekeye ibyaha, aho narekeye ibyari biryoshye, nsanga mu ijuru hariyo. Nasanze ku Mana hariyo byose, nasanze ku Mana hariyo umunezero, nasanze ku Mana hariyo buri kintu cyose nifuzaga. Rero mwene data, ndakwifuriza kugira ngo uve mu byo urimo. Reka kubangikanya Imana n'ibyo urimo, ugasanga umuntu atandaraje hombi. Urashaka kujya ku Mana, urashaka no kujya mu isi. Byisi birakuryoheye n'iby'Imana birakuryoheye. Uzamera nka Butuku, uzahanuka mu idirisha. Butuku yashatse kumva ibyo mu rusengero, ashaka kumva n'ibyo hanze. Ibyo hanze biramuryohana, hanuka mu idirisha. Ibyo mu rusengero arabisiga. Mwene data, rero kandi Bibiliya iratubwira ngo nta muntu ukeza abami babiri. Iyo ukejeje abami babiri ushobora kubaha undi ukamusuzugura. Rero ntawe ushobora gukeza abami babiri. Ntabwo ushobora kujya mu isi ngo hanyuma ngurebe no mu ijuru, ntabwo bizakunda. Mesa kamwe ujye ku Mana, nimba ari ku Mana ube ku Mana. Uyu munsi wa none ubirimo, ejo wabivuyemo. Uyu munsi wa none ubirimo, ejo wabivuyemo. Bibiliya iratubwira ngo sinshaka kuzabona abanyamahanga bagira gute? Bagutuka. Iri ni ijambo ry'Imana ribwirwa abantu bamaze kwemera Imana. Iri
iri ni ijambo ry'Imana ribwirwa abantu bamaze kwihebera iby'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana ribwirwa abantu bamaze kugira gute, bamaze kwemera kugendana n'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana riri mu bantu bamaze gufata agakiza, bamaze gukamira bunguri. Apana kuba ukarimo uyu munsi wa none, ejo ukabura gataye. Uyu munsi wa none ukaba ukarimo, amafaranga yabura ukaba ubishingutse mukabura agiye. Amafaranga yabone ukumva ushaka gusenga, ejo yabura ukumva Imana wayanze. Si uko nguko bikwiriye kugenda. Njyewe nyiri mu isi nahuye n'ibibazo byinshi cyane, nagiye mura ku Mana yanjye. Reka nzabahereza ubuhamya bw'uburyo Imana ikura ku cyavu kandi ikicizanya n'ibikomangoma. Nzabahereza ubuhamya bw'uburyo Imana igakora imirimo n'ibitangaza. Nzabahereza ubuhamya bw'uburyo Imana yagiye nkiza uburwayi bukomeye cyane. Nagiye nkira uburwayi bukomeye. Ku Mana nta kintu na kimwe kibura. Ku Mana hari ubuzima. Ubuzima waburiye mu isi, ku Mana burahari. Ubuzima waburiye mu bantu. Mwene data, maze gusengana n'abantu benshi bamaze kubohoka, maze kubona imbaraga z'Imana zirimo gukora, maze kubona imbaraga z'Imana ziri gukiza abarwayi, maze kubona imbaraga z'Imana zikura mu bukene, maze kubona imbaraga z'Imana ziri gutanga akazi, maze kubona imbaraga z'Imana ziri gukura umuntu ahantu yari yigunje, maze kubona imbaraga z'Imana. Ejo bundi ngiye kubaherezaho ubuhamya gato. Ejo bundi nasenganye n'umumama, dusengana korona itarajya. Korona hari hashize nk'amezi 3, korona nibwo yahise ijyamo. Turasengana, tujyana mu buvumo. Si uko atari yarasenze, yahuye n'abakozi b'Imana benshi cyane bakomeye. Urugo rwiwe rwari rwarasenyutse byararangiye, kandi yaramaze kugera mu myaka isa naho yaramaze gutakaza icyizere cyo kongera kuba yakubaka urugo. Bene data, ku Mana nta kintu kidashobora kubayo, nta kintu kimwe Imana idashobora gukora imbere y'Imana. Ariko uko byagenze uko nguko, nabonye Imana. Mwene data, twaragiye twurira ku musozi, turasenga, dusenga Imana. Umugabo yari yaramutaye, yaragiye i Buganda, yari yaravuye n'ahangaha bamaze gukora divorce. Ageze i Bugande arongera akora mariage. Amaze gukora mariage, icyo kintu ndakibabwira kugira ngo mwumve imbaraga z'Imana aho ziba, mwumve imbaraga z'Imana ko nta kintu kimwe gishobora kunanirwa Imana. Nta kintu kimwe Imana ishobora kunanirwa. Haragenda akora mariage, twebwe dusenze Imana iratubwira ngo uwo mugabo nta hantu, ngo yagiye mu butembere ngo azagaruka. Uko nguko niko Imana yatubwiraga. Ariko uburyo Imana bitubwiragamo twumvaga bidashoboka, tukumva Imana bidashobora gukunda. Umuntu wageze i Buganda akongera agakora mariage, gutashobora kongera kugaruka, akaba amaze imyaka 10 yibera i Bugande. Imana irangije iratubwira ngo araje, aragarutse, ngo kandi mugiye kongera kubana, ngo mwongere mukora ubukwe. Ubu kuvuga ngo uwo mudamu bari barakoze divorce, bari barakoze ubukwe. Nukuvuga ngo Imana avuga ubundi bukwe bwa kabiri ko agomba kugaruka, bakongera bagasezerana, bakongera bagakora mariage bundi bushasha. Bene data rero, ibyo Imana yavuze ntabwo byigeze bihera. Muri iyo myaka 8, umugabo yageze igihe Imana igira gute, imushinguza i Bugande, ashwana n'uwo mugore w'i Bugande. Barangije bakora divorce, arongera aragaruka. Ageze ahangaha mu Rwanda, barongera bagira gute, korona igiye kujyamo, nibwo bakoze ubukwe. Bakora ubukwe, barongera, uwo mudamu yongera gukora ubukwe, bafitanye abana 4 bakuru cyane. Barongera bakorana ubukwe nk'uko Imana yabivuze. Mwene data, ikintu kiri aho ngaho hasaba ikintu kijyanye no kwihangana. Kwihangana niko kugoye abakristo, kwihangana niko gukuye abantu mu buzima, niko gukuye abantu ku Mana. Ugasanga Satani arimo arakongorera, ugasanga Satani arimo arakubwira kwicira inzira, ugasanga Satani arimo aragukura mu kwizera Imana. Ibyo ngibyo ntabwo ari uko nguko byari bikwiriye kugenda nshuti. Ndabinginze ngo uyu munsi wa none muhereze Imana agaciro. Ndabinginze ngo uyu munsi wa none, nongera mbisubiremo, muhereze Imana agaciro. Imana ihagararane namwe, Imana ibane namwe. Mbonye Imana ngo maze igihe ngo ntabwo uzongera gushaka. Gute se gute? Nimba utarageze imyaka 60, menya ko Imana ikwiriye kugira gute, ikwiriye kugira. Ubu se nawe tumaze iminsi dusengana, ubu ntiyabanye fiance, afite imyaka 47, ubu afite fiance, azakora mariage muri iyi minsi. Umukobwa ugiye hari wabonye wasezeranye, narebye kuri status y'umukobwa dusenga, ntiyaramaze kwiheba, ntiyaramaze no gusenga, ntiyaramaze kubireka. Ubu sinabonye kuri status yasezeranye mu rukiko. Mbabwire bene data, mureke kuva ku Mana, mureke mwiringire Imana. Ibidashoboka imbere y'abana b'abantu, imbere y'Imana birashoboka. Mu izina rya Yesu Kristo
nitureke rero kuba kwagira gute twareka imana. Yigumeho naho ibibazo byaba byinshi, yigumeho naho abantu bakuvuga, ntabwo bazakuvuga ngo bakwice, oya, yigumeho. Nubwo baba barahambiriwe n'abarozi, uyu munsi ndimo ndasengera abantu bahambiriwe n'abarozi bakabohoka bakavaho, bagera imbere yanjye tugasenga, abarozi bakabarekura. Hari abantu bafite amafoto yabo yabaye karande mu bapfumu, babahambiriye mu bapfumu, bavuga ngo ntabwo uzashaka nshuti, ntabwo Imana ishobora kwanga kudashaka, oya, uzashaka. Abavuze ngo buriya ibaze nk'umuntu ugasanga uri nyirasenge w'umuntu ufashe ugasanga nyogosenge yaragufasha araguhambira. Hari n'umuntu tumaze iminsi turimo gusengana, ugasanga nyirasenge yaramufasha aramuhambira, amaze kumuhambira aravuga ngo azarongorwa, ngo ari uko ngo n'abuzukuru be barongowe. Titi imagine ibyo bintu bibaho. Rero araguhambira akofata amafaranga akayakoresha akayashyira mu mapfumu akaguhambira neza, kandi koko ibyo avuze ibyo yatuye ku buzima bwawe bikazakubaho. Itabaye maso ngo usenge, mwene data, usanga bikubereye ibibazo birebire cyane. Senga Imana rero, uhagarare mu Mana neza, kandi Imana izabana nawe, Imana izakugirira neza. Wowe ufite agahinda, garuka ku Mana. Wowe umaze igihe wirukanka mu isi ukaba nta kintu urabona, ngawe mbwira, mu isi nta mafaranga wigeze ubona, ijuru ntaryo uzabona. Ngo urose uri mu yahe buriya? Mu isi nta mafaranga wigeze ubona, mu ijuru nta mafaranga wigeze ubona. Mu ijuru ntaryo uzabona. Uri mu isi uri gukorera Satani, nta mafaranga wigeze umubonaho. Mu ijuru naryo ntaryo uzabona. None se ufite uwuhe munezero? Rero iyo byanze mu isi, nibyo nababwiye ngo raramurebe mu ijuru, gerageza no mu ijuru urebe. Mu isi waragaragaje biranga, noneho reba no mu ijuru urebe ko bidakunda. Imana ibahereze umugisha, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma mudukeneye mwaduhamagara kuri izi nimero 0788 43 61 40, 0788 43 61 40. Izindi nimero ushobora kutubonaho ni 0783 073 24 24 30 0783 24 24 30 0783 24 30 mwatubona kuri WhatsApp. Izo nimero ziri kuri WhatsApp, mwaduhamagara. Imana ikabahereza umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Muri iyi minsi ndimo ndabona amashimwe menshi abatandukanye n'abagabo bariho barasubirana nabo, abafite ibibazo bitandukanye, amakredi, ndabona Imana igende bakora. Abafite mwene data mukorera Imana, ariko ndagusaba ngo nimbuje ngo dusenge, ngwino uje gushaka Imana, pana kuzuje gushaka ngewe. Ngwino uje ushaka Imana, uze wumva ushaka kugira ngo Imana ikemure ikibazo ufite, apana kuzushiza ikibazo imbere. Shira Imana imbere. Akantu gato ndashaka kugira ngo mbabwireho ni gatoya, mbese ko dushira imbere. Iyo ugiye mu bapfumu, ko abapfumu mbujyayo ibyo musabye ntibikunde, ibyo cyangwa se ibyo bababwiye ntibize kuza gukunda, mwari mwasubira kujya kwishyuza abapfumu? Ko mutarasubira kujya kwishyuza abapfumu? Ko mujyayo buri munsi ibyo mushaka ntimubiboneyo, kandi mukavayo mugatuza? Kubera iki musengana n'abakozi b'Imana byatinda mukitotomba? Mbere data, nusengana n'umukozi w'Imana uyu munsi none bishobora kudakunda, ariko ejo bikazakunda. Imana ipfa kuba yavuze. Imana ibahereze umugisha, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Ngaho rero Imana ikomeze kubitaho, Imana ikomeze kubana namwe. Ndabishimiye, kandi Imana iri buze kuza gukora imirimo n'ibitangaza. Murakoze cyane rero, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.